Umva se man, njye ndabona mu gisirikare njye nta myaka 2 nyifitemo kabisa. Nanjye ndabibona, man. Kuko reba nk'ejo bundi, ya parade y'ejo bundi, igihe twari turimo dukorera imyitozo harya kunoze harya munsi y'umuhanda. Ndabyibuka. Uzi ko fande yankubise imigeri igera muri 35? Narabibonye. Ye Narabibonye. bawe. Buriya nendaga guseka biranga. Umva, natashye umugongo uri mu ndya kugeza na n'ubu. Sibyo kutahi ntaho nahera mbimubwira. Ubundi uriya Ubwo rero tugomba gupanga uburyo twakivira mu gisirikare. Uriya mufande, mwana, uriya mufande arakaze. Buriya kugira ngo usuzugure uriya mufande wakemera gukubita, ariko nyine n'ikindi igihe kizagera twigendere, man. Oya nyine, mbese nyine nanjye uko nguko niko nabipanze. Tugomba gupanga tukava mu gisirikare, tukagitoroka, ariko nyine inama ikaba iyanjye nawe. Mbega cyo wa mufande ashobora kuba ari hano hafi. Ariko se koko? Ashaka kudutera. Sha noneho umva, ejo bundi yakoresheje imigeri, yahita akoresha, umva. Noneho ni amasasu pe. Ni amasasu gusa. Adupfa. Ariko se man, ko numva ikintu kirimo gikandagira kigendagenda muri iri shyamba, bimeze bite? Nanjye ndi kucyumva. Dore fande. We ntabwo uri Basirikare! Yes sir. Muri kugenda batoje? Nimwitegure kuko isaha n'isaha dushobora guterwa. Wowe bimeze bite? Sawa. Kuri gukanda ngo ufite inzara? Fande nayo irimo ariko. Oya, nayo fani. Nayo? Eh. Muri mwiriteguye? Eh. Twagiye ku rugamba, twagiye. Zenguruka. Nabi. Sha umva, akazi ko kurinda igihugu ni akazi gakomeye. Ndebera nk'ubu ngubu, ubu se umugore wanjye arabizi ko mbayeho gutya? Umva, umubu we, umubu wo mu gisirikare kuba utoroshera, ariko ntacyo, ngomba gukorera igihugu cyanjye. N'ubundi ngo wanga kumenera amaraso igihugu cyawe akanywebwa n'imbwa. Igihugu cyanjye ngomba kugikorera nk'uko nabitojwe. Inyeshyamba nzazihiga paka. Oya.